rero bakunzi b'imikino maze kubimenyera ko buri gihe tubaganira kuri gahunda muri imikino ariko ziba zimirije imbere cyangwa se zabaye tuzisesenguraho ariko tukanitabaza ababyumva kurushaho cyangwa se bene byo ababirimo indani uburyo biri gukorwa babyumva babihumeka aka kanya rero twagahariye 20 km do Bugesera iri rushanwa ryaraje rimaze imyaka myinshi kuko rigiye gukinwa ku nshuro rya gatandatu nubwo haraho ritabaye ubwo baza kudusobanura impamvu ariko aka kanya amahirwe dufite turi kumwe na Gasore Serge twavuga ko igitekerezo nyirizina ari we gikomokaho Serge amakuru y'iminsi makuru ni meza reje umeze neza hari Bugesera intarama turaho turakomeye cyane nabonye ari umujyi umeze neza urimo ibintu byose urimo ubuzima bwose bwuzuye na sport by'umwihariko kuko niyo isa nkaho iza ibiso za urebye ibijyanye n'ubuzima burya sport isa nkaho ari umupfundikizo bikagenda neza kurushaho abanyabugesera babita abakera murimo abakera murimo bibugesera ya ubwo rero twagukeneye hari rushanwa abantu bari bamaze gukunda covid isa nkaho iriciye nk'intege ni rushanwa rya 20 km do Bugesera ejo bundi tujya gutya twumva ngo ryagarutse riraba muri weekend igiye kuza igitekerezo giturutse kugira ngo muhite muri garura kuki ubu ngubu ese ubu ngubu abantu bavuge ko rifatiyeho urakoze 20 km do Bugesera ubundi gutangira yatangiye ubundi icyifuzo ari uko ari rushanwa riba ngaruka mwaka ngira ngo wenda no gukosoreho gatoya ntabwo ntagihe na rimwe rirasubikwa nta na rimwe rirasubikwa nta n'igihe kiragira ngo tuvuge ngo ntari hari kuko kuva ryatangira ryarakomeje wenda nko mu gihe cya covid nk'uko wari ubivuze ibintu byose urabizi ko byari bifunze ubwo ntiryaba ariko ni ikintu dusangiye turi benshi ubu rero uyu mwaka twongeye twaje ni ku nshuro ya gatandatu ibirigize ni bya bindi ni birometero 20 ku basiganwa n'amaguru ni birometero 8 ku ba junioro 20 bo n'abakuze hanyuma 8 ni ry'abatoya abo bita ba junioro noneho akabaho na run for fun ari kujyana na teme yuno mwaka ni hygiene no drugs bivuze ngo isuku nta biyobyabwenge cyangwa se twirinda ibiyobyabwenge rushanwa rero rizaba ku itariki ebyiri z'ukwezi kuri cyumweru gikurikira muri weekend ikurikira atari ikingiki kitugiye kugeraho kizagikurikira ku itariki ebyiri z'ukwa karindwi uyu ni iki ni iki koko nibyo nibyo ni ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa karindwi noneho ubu noneho ukuntu twabigenje iri rushanwa rya 20 km do Bugesera risigaye rijyana n'imurikabikorwa ry'abafatanyabikorwa ba Bugesera ibyo bita nk'akarere ibyo bita open day JAF open day birajyana kubera ko twaje gusanga bifite aho bihurira urumva ari twe turitegura turafatanyabikorwa ba Bugesera ari abaryitabira aba ari abafatanyabikorwa ba Bugesera n'abafatanyabikorwa b'iyo miryango itagengwa na leta dusanga bifite aho bihurira ikindi rushanwa nk'uko ubizi mu gihe cyatambutse buri gihe barifite ibintu bijyana naryo uno mwaka ikintu nyamukuru kirimo kirajyana naryo ni kwibohora ku itariki enye cyo ni kimwe ikindi ni uko ku itariki ebyiri nanone irushanwa ryabaye hazabaho n'ihuriro ry'urubyiruko rwa Bugesera rizaba nimugoroba ni uvuga ngo rero ni irushanwa rimaze kwaguka kuko ntabwo riba ari irushanwa rimwe ryo kwiruka no gusiganwa ku magare disiri hariho n'ibindi bintu bijyana naryo ngira ngo wenda ngaruka inyuma gato mu bintu mu marushanwa azaba harimo noneho no gusiganwa ku magare nk'uko bisanzwe
abasiganwa ku magare bibasiganwa ku birometero 40 ibirometero 40 abahungu n'abakobwa none tukagiramo n'igikiciro cy'abafite umuga basiganwa ku magare cyo cyari gisanzwe n'umwaka ushize cyarabaye ngira ngo urabizi ko irushanwa ry'amagare basiganwa kuri pine baro iri gare risanzwe abantu bakoresha mu kujya ku isoko kujya kwa muganga cyangwa se muri transport muri rusange ariko urabizi ko ari naho havutse ikipe y'abakobwa ya Bugesera y'amagare ni igitekerezo cyakomotse kandi ikipe ya Bugesera amagare urabizi ko yaje ku gukomera ubu ngubu akomeye yigeze kuva n'umwana wabagamo numva muri Afrika ajya bimaze kujya muri batatu yagiye mu gikombe cy'Afrika cy'umuhanda mu gusiganwa ku magare anabo wa gatatu azana umudari wa gatatu mu kiciro cy'aba junior no kuvuga ngo abana abasiganwa ku magare bakiri batoya ariko ubwo urumva igitekerezo cyaturutse aho ngaho muri 20 km niyo mpamvu rero amagare dukomeza kuyazanamo nejo muri Kagame Cup umwana watwaye watsinze irushanwa mu igare no hari intarama nawe yaturutse muri twaturushanwa dukora muri buri weekend cyangwa se rimwe mu kwezi urumva rero nuko irushanwa rimeze twabumwese tubatumiye kugira ngo muzaboneke nawe wigeze kuri eh oya ahubwo nange bungo muri iri nzaba ndimo muri 20 km wigeze nshaka nzabo wanyuma ariko nziyandikisha arije ndabaye wa mbere mu batarabigize umwuga eh burya harya bararangije narisoje no iyo mwaka rero nditayari hari umu hari abantu bavuye hanze bitwa abapfuma bavuye muri Amerika tugomba twashyizeho challenge nko kugira ngo twe bwa twemezanye mwemezanye tereza byoroshye ariko hagataho nzajya mu gitimbe ndeba kugira ngo ugende neza burya bari abantu tunashimira cyane bajye babyumva buhoro buhoro bagenda bizamuka bizamuka bitwa bafatanya bikorwa ubu muri kumwe nabandi kugira ngo nabo nibura bafate uyu mwanya bashimirwe uyu mwaka ntabwo ntago ari kure y'abari bahari ubushize abaza ku isonga na karere ka Bugesera kabigize ibyako meye wa Bugesera mutabazi rwose umusportif nawe cyane rwose ubona ko abijyamo kandi akabihindura iby'ibintu byanye na sport hari cyane tumukurira chapeau hanyuma dufitemo Waterhead ni umufatanya bikorwa wa karere ka Bugesera mu mishinga y'amazi ariko cyane cyane bita ku kintu bita isuku n'isukura kwigisha abaturage kijyanye n'isuku n'isukura ko bashaka ko abaturage ibintu babigira ibyabo hanyuma tukagiramo Jibu nayo turayishimira cyane izanamo ibihembo ikazana amazi mu buryo bwinshi nkavuga La Paris Nyamata nabo babana natwe bakadushyigikira cyane mu bikorwa byinshi hakabamo indi assurance bita Muwawu nayo itanga silanse iyo nayo tuzaba turi kumwe hanyuma rero urumva ntabwo ibyo byose ntabwo navuga abo bose ntavuze wowe na Fine FM na Isibo TV uburyo gikorwa nk'iki mu wa mwagifashe mukakigira icyanyu tutabafite ntabwo amakuru yagera hariya hanyuma akajyamo abandi bafatanya bikorwa barimo marketing touch urumva n'abakozi dukorana nabo nkabashimira hari ukuntu rero rushanwa muri tegura musa nkaho mushaka gusiga iry'ubusishize nuko abirango muri atletisme akoze kugira kutango niba ari nka personal best ukabireba aho narindi ubushize ukarenza uyu munsi ni iki kintu kidasanzwe twaba tuvuga wenda cyariranga kuko ubundi rishanwa ryakunze kurangwa nuko hari ikintu gishye cyiyongereyemo ubwo uranabijyanirana tugana ku musozo utubwira uburyo abashaka kuryitabira kuko ni benshi turi mu gihe navuga ngo kiki kijya gusa n'iki biruhuko muri mu mikino urebye muri rusange abantu benshi bashobora kuboneka mu iryo rushanwa kugira ngo bamenye inzira bazanyuramo kugira ngo batazatungurwa ku cyumweru wenda baje kwitabira ku munsi waryo nyirizina ntibisangemo urakoze irushanwa ryacu ibihembo ubwo ntitwiza tubivuga ariko kuko nta nubwo baba ari ngombwa cyane ko hari igihe tutabimenya kugeza ku munsi wa nyuma ariko akantu gashya karimo nuko uyu mwaka twashatse kwibanda mu gutera ishyaka umudamu umutegarugori ubwo rero uyu mwaka
ibihembo bihabwa umutegarugori wigaragaje atari muri babandi babana bakishakamo impano cyangwa se babigize umwuga ahubwo umubyeyi cyangwa se igitsina gore muri babandi bakuze bafite inshingano mu rugo turimo turashaka kumuha igihembo cyihariye dufatanyije na WaterAid kugira ngo dushishikarize abantu bakuze ukora siporo ntibajye bumva ko siporo kuyikora ugomba kuba uri umuntu mutoya nako gashya wari kurumva nkuko nakubwiraga ubu turacyabirunga ibyo biryo twongeramo utuntu ku buryo bizajya kugera ku munsi wa nyuma harimo udushya twinshi turenza ko ngako nkubwiye ku bijyanye rero no kwitabira kwiyandikisha kwitabira bigeze kure abantu barimo bariyandikisha mu mushize no kagashize nk'icyumweru bamaze kugera muri 100 bakaba hafi igihumbi igihumbi cyo kimaze kuzura kubera ko twandikiye mu mirenge yose ya Bugesera twifashisha inzego z'urubyiruko twandika mu mashuri noneho twashyizeho na n'urubuga ruca kuri internet aho ushobora kujya ukiyandikisha imibare rero ni myiza twiteza abantu batari munsi 300 ku munsi w'irushanwa ariko ubwo sinkizemo abazaba barimo barafana barimo bale nabashaka kwiyandikisha ariko mu buryo bwo kwishimisha nabo babaza hari uburyo banyuramo kumubava nk'ikigari cyangwa akava nk'ihuye cyangwa akava handi waje kugira ngo usayipime kuri 20 km ya kwiyandikisha rwose ni irafunguye irushanwa rirafunguye waba ubikora nk'umwuga wabikora byo kwishimisha irushanwa rirafunguye urubuga se binyuraho urubuga aho yandikisha hari urubuga binyuraho najya kuri Twitter akareba kuri post cyangwa se ujya muri Twitter ukandikamo 20 km do Bugesera bakakuzanira page ya 20 km do Bugesera uhita ubona ahantu twashyize link iyo link ikritseho ikujyanaho aho ushobora kuzuza bikureba ukareba ukiyandikisha natwe tukaba tubonye umwirondoro wawe nucikanwa nibyo ku itariki ya mbere azaba ari kuwa gatandatu la Paris azaba ariyo ikipe irimo irandika icyo gihe ushobora kukwandika ikaguha n'umwenda uzambara urushanwa ukabura birangije ukaza ku itariki ebyiri uhita urushanwa ndumva twagushimira icyo tubizeza natwe nk'itangazamakuru nuko tuzakomeza gukurikirana iki gikorwa cy'intakikirwa hara mu karere ka Bugesera dukurikiranye kugeza rirangiye dukomeza kwifuriza imyiteguro myiza murakoze cyane kandi niba rutumwa wasoreza ubwira abanyabugesera siritu dore ko aribo rizaba rica imbere bari fana bari bagerageza kurizamura irindireme murakoze cyane reje icyo nasorezaho nuko iri rushanwa ni rushanwa abanyarwanda bose bitabira tukaba rero dusaba ko bose bakwitabira kugira ngo bazapime amahirwe yabo batsinde ariko banuba ku mubiri wabo ko dukeneye umubiri wacu keneye siporo ariko nanone by'umwihariko nshishikariza abanyabugesera kuzagiramo uruhare kugira ngo ubwitabire bwabo be buri hejuru nanone kuba wakiriye irushanwa umubare ukaba ari mutoya urumva byafatwa nk'aho ari ubugwari bazitabire rero rwose ibihembo ni byinshi kandi inyungu z'isiporo zo ni ntagereranywa murakoze cyane.